Bisubiremo. Yego, ndi tayari. Uri tayari? Ndi tayari. Aha. Ibibiri biri bibiri bingitana mu kiringiti. Ibibiri bibiri bibiri bibiri. Apfu, ibibiri biri bibiri biringitana mu kiringiti. Ibibiri biri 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 biringitana. Ego kabanya, cyangwa amazi vuba vuba. Shaka ko rero yamara. Nayamanitse, komeza. Nkomeze. Nyamazemo. Kanumba twinshi natukubarira. Bakita agatera nzamba ka nyirawa nzamba none nzamba mpinga ya nzamba nzamba dutaye nzamba. Ongera unsubiriremo numve. Agatera nzamba ka nyirawa nzamba nuhura na nzamba mu mpinga ya nzamba nzamba ngo dutahe nzamba. Ndimo kumva nzamba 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 nzamba. Ongera unsubiriremo. Agaterera nzamba ka nyina wa nzamba wa nzamba wa nzamba. Oya se. Agatera nzamba ka nyirawa nzamba nuhura na nzamba mu mpinga ya nzamba nzamba ngo dutahe nzamba. None se hano amazi ntabwo wambabarira nkama ndetse kuyanywa nkaza kuyanywera rimwe? Iki gihe bamwe wagitangije, suzi ko bado yanywesheje ku bisakuzo, ako niba wari wagitangije usirakomeye. Musubiremo se kugira ngo ubyumve. Ongera unsubiremo mwana. Agatera nzamba ka nyirawa nzamba nuhura na nzamba mu mpinga ya nzamba nzamba ngo dutahe nzamba. Agaterera nzamba ka nyina wa nzamba nimuhura na nzamba mu mpinga ya nzamba muzambwire nzamba na nzamba. Aha watsinzwe bro. Ariko urumva ko utuntu tw'udusigo mba nukurura, wari ubizi ko udusigo mba ntuzi? Ako nyine ni ukubona tugenda wagira ngo ni iby'imyaka, ariko urumva ko ku dusigo. Ahora akazi, ongera unage. Ariko ndumva ari agasigaye inyuma. Tizo ndyo urya izi nzuzi. Ako ko rero na kera nari nkaze narakavugaga mwana, uzi ukuntu nakavugaga? Noneho muri karitsiye wasangaga ari njye muntu ukavuga. Ndabyumva. Tizi ndyo zo zinyuze inzuzi. Tizo ndyo zurya izo Izo nzuzi. ndyo urya izi nzuzi. Imana, ndabona amazi yakwica, sibyo? Kandi urabizi ko bari bakunsigiye ngo ufunge. Tugende rero, si twaganira bihagije se? Tugende njye kugufunge, kukuzirika dusanga nakuziritse. Uretse ibyo nta birimo muri seni, ibyo nta birimo.